Yeah, Nyaruguru we, yeah, Nyaruguru we. Ntacyo twatanze ngo dukunde turame, abataragize ayo mahirwe nabo si ku bwabo, kuko ntawanga kuramuka. Inkoko niyo ngoma. Ku itariki 31 z'ukwezi kwa 12, dukubita umwaka tuturitse, tubwira ati: "Hoshi igenda, hoshi, twahusezeye wowe toka." Rero n'ubundi abaturage baturiye akarere ka Nyaruguru ndetse n'abandi baturanyi rwose b'ako karere, n'ubundi mwese muratumiwe. Ni ikibeho muri gare ku itariki 31, ni isaha y'isaa 12. Nyabuna saa 12 zabe zahageze kabisa, wicaye mu mwanya wawe, utuje, wicaye kabisa, ameze fresh, ufite akantu kawe nimba ufite ubwo bushobozi. Ibintu rero bizaba bimeze gute? Bizaba bimeze waka waka, ni moto moto. Rero n'ubundi ni ku itariki 31, buri wese aratumiwe hariya muri gare y'ikibeho kabisa. Ni igitaramo gisoza umwaka akarere ka Nyaruguru kateguye. Mwebwe muratumiwe kabisa, muzaze. Tuzaba dufite abahanzi batandukanye baturutse za Kigali n'ahandi hatandukanye henshi kabisa. Dufitemo n'ubundi orchestre yitwa Ambiance, orchestre mbi cyane kabisa, icuranga mu muziki ukagira ngo imara yaje papa. Umva indirimbo tuzaducuranga yo n'abana bahariya kabisa. Abakobwa turaye, muze turare shenge, Gisagara na Cyamukuza kwa Rwendera gutabara. Ayi mama we, muze tuberane, dore twese abatangana. Abakobwa b'ibuhoro, buhoro ntarera amacumbiko. Buri wese, umusaza, umukecuru ndetse n'undi usheshe akanguhe, urubyiruko kabisa, kuko n'ubundi muri imbaraga z'igihugu zubaka vuba, muratumiwe kabisa ikibeho. Muzabe mwagize isaha y'isaa 12, n'ubundi dutarame, duturitse agati kabisa, tuvuga ati reka ibyiza twagezeho rwose tubishimagize kandi tukomeze tubisigasire nyabona. Ubwo rero n'ubundi uramutse wabuzwe, n'ubundi wazabwirwa inkuru, amatangazo yo kubika kubisa bizaba bikaze, bizaba bimeze neza cyane kabisa. Hazaba hari aba DJ bakomakomeye bakaraga imiziki bakayivangavanga, ukagira ngo neza aba DJ Bisoso bamanutse hariya. Mwebwe muzaze muri benshi, maze ubundi rero muze twishimire ibyagezweho. N'ubundi akarere ka Nyaruguru n'ubundi kababwire byinshi kagiye kunguka, kababwire byinshi bateganya kuzabagezaho n'ibindi byinshi kabisa bitandukanye. Mwebwe gusa muratumiye, nimubanguke nyabona, hari byinshi byiza kandi bibateganyirijwe kabisa hariya. N'ubundi hazaba hari n'abana batojwe na kabisa bagashyirwa ku murongo, mbega ni abana bafite experience mu kubyina nyabona. Ni abana kabisa bitwa Holy Group Kibeho. N'ubundi ni abana kabisa barerewe hari Kibeho, ni abana bazi kubyina fresh sana kabisa. Rero mwebwe muratumiwe, muzaze muri benshi kabisa, ewana ibintu bigende neza tanu kwa tanu. Imbyino zo rwose z'inyarwanda, indirimbo kabisa z'umuco wacu wa kinyarwanda zizaba zihari, zibabyinirwa, zibaririmbirwa kabisa. Ibintu bizaba bimeze neza cyane kabisa. Orchestre nayo ikubita imiziki, hari ikubita za drum cyangwa se za ngoma muzi cyane, za gitari solo, za gitari n'ubundi zigezweho kabisa, n'izindi za kera murazizi. Imiziki izaba imeze neza tanu kwa tanu kabisa. N'ubundi rero imiziki nyarwanda niyo tuzaba twibanzeho, tuyibyina n'izigezweho. Ngaho nimuze n'ubundi dutarame kabisa, twishimire imihigo twagezeho, n'ubundi dufate n'indi zindi ngamba nyinshi cyane kabisa z'uko umwaka n'ubundi ugiye kuza 2026 tuzaba ariwo n'ubundi dusoza ibyo tutashoje mu mwaka wari uhise. Ngaho rero n'ubundi muratumiwe mwese, ni karibu, ni Kibeho hariya muri gare, isaha isaa 12 muzabe mwahageze, mufate ibyicaro maze.